izimo imboro rero iryoha imboro isiramuye yaba ndende cyangwa ikaba ngufi yabiterwa n'uburyo bayikoreshejemo hagati aho rero ntabwo terwa n'ubwoko bw'imboro ubwo biterwa n'umusukezi wa nyawe okay hagati aho rero n'imboro niyo yabidasiramuye nabwo ishobora kuza bitewe n'uburyo umugabo yaguteguyemo nabwo akakurongora ukishima ushobora kuza akakunyaza cyangwa se akagucumita bitewe n'uburyo yaguteguyemo tu sasa abantu benshi bakunda kumva ko imboro isiramuye ariyo mboro nziza iryoha cyangwa se ariyo mboro barongoza neza ariko tu n'imboro idasiramuye nayo nta kintu itwaye umuntu ashobora kuza akakunyaza bitewe n'uburyo yakunyajijemo cyangwa n'uburyo yaguteguyemo warangiza ukaryoherwa ukarangiza kishima kimwe nk'uko n'imboro idasiramuye nayo isiramuye nayo bitewe n'uburyo na nyirayo ashobora kuza akakurongora nabi nabwo ntiwishimye rero kurangiza k'umugore urangiza bitewe n'uburyo umugabo yaguteguyemo n'uburyo yakurongoyemo ntago impamvu ari iyo ngiyo tu imboro idasiramuye hari ukuntu ushobora kuza ugafata umugore ukamutegura neza bitewe n'uburyo imeze nazo ziratandukanye hari imboro ziba zisiramuye zidasiramuye ari na nziza nazo ukaba warongorwa nayo ukumva uraryohewe tu ubwo rero hagati aho kuvuga ngo nimba imboro idasiramuye ntago n'ubundi na mbere zitarasiramurwa twarazikoreshaga ahako haba harimo uburyohe bitewe na nyirayo n'uburyo ayikoreshamo hari ukunyaza hari ugucumita bitewe n'uburyo kiza nanone cy'imboro isiramuye ni uko tu umugabo iyo yibonye ibifite isuku cyane yayishyizemo mu gituba igenda neza yanyaza nta ibindi bintu wumva ku ruhande cyangwa se iki gusa nicyo kiza cy'imboro isiramuye iyo umugabo yayikurongoje nta myanda yindi gisigira kandi ikindi cyawe cyiza kujya mu gituba iroroha kandi umugabo aranayikurongoza ukumva urishimye nta kintu utakora mbese no kuyonka wayonka okay ariko imbore ikibi cy'imbore idasiramuye rero ibifite imyanda myinshi yewe n'ubu ngubu n'umugabo rwose ufite imbore idasiramuye ntabwo yangira imbere mu gihe imbore idasiramuye yo umuntu ashobora kuyikurongoza hakaba harimo n'imyanda myinshi cyangwa akayikurongoza kwa kundi bitashyutswe ngo ihagarare neza ugasanga inyuma hariho igihu gifite umwanda tu ariko umugabo byibura ufite imbore isiramuye niyo yaza ufite n'umugabo tu ukayibona ukuntu isa wanamuca n'inyuma bitewe n'uko uyibonye isa ariko umuntu ashobora kuza afite imbore idasiramuye akubwira ati nje kuguha amafaranga cyangwa ndagushaka mu buryo bunubu ariko wayireba byonyine bitewe n'uburyo idasiramuyemo ukavuga ati ntago nakwemera sinanabikora cyane ko njyewe nk'umugabo wenda wanjye cyangwa se twaba turi kumwe twishimanye muri ako kanya afite imboro isiramuye niyo mpamvu aricyo kiza cyayo nkanjye ku giti cyanjye imboro idasiramuye sinayemera ifite umwanda nta nubwo nshobora kuba nakorana nayo ariko byibura imboro isiramuye genda yemera ndanayikunda cyane ariko imboro idasiramuye njyewe ntabwo yangeraho okay muri aka kanya rero tugiye kuganira kuri pozisiyo nziza iryoha ni nyinshi ziratandukanye ariko pozisiyo eshatu ngewe nizo mbashije kumenya ziryohera abagabo cyangwa se zikaryohera n'abagore tuya mbere hari uko uburyamye umugabo akakurongora uryamye cyangwa se akakwicaza akaba yahina amaguru gutya akakwicaza cyangwa se uyu ni wa mwanya tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye mbashimira cyane ko mubasha gukurikirana ibiganiro byacu umunsi rero nkaba nabateguriye ikiganiro kivuga ko imishino iryoha ni iyihe imboro isigara neza ni iyihe uburyo wateguramo umugore wawe akabishaka gute warongora umugore wawe mukarangiriza rimwe kandi ndizera ko muza kuryoherwa n'icyo kiganiro imboro isigara neza kurusha izindi ni iyihe muri aka kanya tugiye kubasobanurira uburyo imboro iryoshye iryoha neza uburyo bimezemo imboro rero iryoha imboro isiramuye yaba ndende cyangwa ikaba ngufi yabiterwa n'uburyo bayikoreshejemo hagati aho rero ntabwo biterwa n'ubwoko bw'imboro ubwo biterwa n'umusukezi wa nyawe okay hagati aho rero n'imboro niyo yabidasiramuye nabwo ishobora kuza bitewe n'uburyo umugabo yaguteguyemo nabwo akakurongora ukishima ushobora kuza akakunyaza cyangwa se akagucumita bitewe n'uburyo yaguteguyemo tu
Sasa abantu benshi bakunda kumva ko imboro isiramuye ariyo mboro nziza iryoha cyangwa se ariyo mboro barongoza neza. Ariko tu n'imboro idasiramuye nayo nta kintu twaye. Munashaka kuza akakunyaza tewe n'uburyo yakunyajijemo cyangwa n'uburyo yaguteguyemo warangiza ukaryoherwa ukarangiza kishima. Kimwe nk'uko n'imboro idasiramuye nayo isiramuye nayo bitewe n'uburyo na nyirayo ashaka kuza akakurongora nabi nabwo ntiwishimye. Rero kurangiza k'umugore urangiza bitewe n'uburyo umugabo yaguteguyemo n'uburyo yakurongoyemo nago impamvu ari iyo ngiyo tu. Mbona idasiramuye hari ukuntu ushobora kuza ugafata umugore ukamutegura neza bitewe n'uburyo imeze nazo ziratandukanye. Hari imboro ziba zisiramuye zidasiramuye ari na nziza nazo ukaba warongorwa nayo ukumva uraryohewe tu. Ubwo rero hagati aho vuga ngo nimba imboro idasiramuye ntago n'ubundi na mbere zitarasiramurwa twarazikoreshaga ahako haba harimo uburyohe bitewe na nyirayo n'uburyo ayikoreshamo hari ukunyaza hari ugucumita bitewe n'uburyo. Ikiza nanone cy'imboro isiramuye ni uko tu umugabo iyo yibonye ibifite isuku cyane yayishyizemo mu gituba igenda neza yanyaza nta ibindi bintu wumva ku ruhande cyangwa se iki. Gusa nicyo kiza cy'imboro isiramuye iyo umugabo yayikurongoje nta myanda yindi gisigira kandi ikindi cyawe cyiza kujya mu gituba biroroha kandi umugabo aranayikurongoza ukumva urishimye nta kintu utakora mbese no kuyonka wayonka. Okay, ariko imbore ikibi cy'imbore idasiramuye rero ibifite imyanda myinshi yewe n'ubu ngubu n'umugabo rwose ufite imbore idasiramuye ntabwo yangera imbere. Mu gihe imbore idasiramuye yo munashobora kuyikurongoza hakaba harimo n'imyanda myinshi cyangwa akayikurongoza kwa kundi bitashyutswe ngo ihagarare neza ugasanga inyuma hariho igihu gifite umwanda tu. Ariko umugabo byibura ufite imbore isiramuye niyo yaza ufite n'umugabo tu ukayibona ukunisa wanamuca n'inyuma bitewe n'uko uyibonye isa. Ariko umuntu ashobora kuza afite imbore idasiramuye akubwira ati nje kuguha amafaranga cyangwa ndagushaka mu buryo bunubu ariko wayireba byonyine bitewe n'uburyo idasiramuyemo ukavuga ati ntago nakwemera sinanabikora cyane ko njyewe nk'umugabo wenda wanjye cyangwa se twaba turi kumwe twishimanye muri ako kanya afite imbore isiramuye niyo mpamvu aricyo kiza cyayo. Nkanjye ku giti cyanjye imbore idasiramuye sinayemera ifite umwanda nta nubwo nshobora kuba nakorana nayo. Ariko byibura imbore isiramuye genda yemera ndanayikunda cyane ariko imbore idasiramuye njyewe ntabwo yangeraho. Okay, muri aka kanya rero tugiye kuganira kuri pozisiyo nziza iryoha. Ni nyinshi ziratandukanye ariko pozisiyo eshatu njyewe nizo mbashije kumenya ziryohera abagabo cyangwa se zikaryohera n'abagore. Tuya mbere hari uko uburyamye umugabo akakurongora uryamye cyangwa se akakwicaza akaba yahina amaguru gutya akakwicaza cyangwa se akaba yanakuna amagutya akaguturuka inyuma. Rero hagati aho mu biganiro nsanzwe ntanga ikiganiro cyo guca imyeyo njyewe ndagikunda cyane nk'umwana w'umukobwa iyo umwigishije guca imyeyo yageze mu rugo rwe nta bundi bunenge umugabo yamusanga cyane ko iyo yaciye imyeyo cyangwa se akanaribora nk'uku kwanjye usanga bishimishije umugabo kurusha ubundi. Ni umuco twasanze ngo umukobwa wariboye ngo umukobwa waciye imyeyo twakuze natwe tubisanga ariko twaje gusanga n'ubundi uburyo bwo guca imyeyo umukobwa aba yambaye ndetse ikindi yashimisha umugabo mu buriri byiza amatsiko. Umukobwa ariboye we byongeye ikindi kintu n'umuze iki aya aba afite amazi menshi cyane ubu nawe kabisa ni nka rubi yewe hana ni isoko. Asanga kana renga ari nk'ibasi terwa n'uburyo wishimyemo ariko hari n'uwakishima ntayabone na make. Niyo mpamvu rero na kare nahoze nkubwira ati harimo abakobwa bataryoha sana mbizi yuko umukobwa aryoha anyara. Mese umuntu wese unyara nuko agomba kuba yaraciniye cyangwa n'utaraciniye ntashobora kunyara bitewe n'umubiri we. Ashobora kunyara ariko
mu buryo bwo gucimyeyo umukobwa utaracimye yashobora kunyara ariko ntashimisha umugabo umukobwa wacimye cyo bakanyara bitandukanye unyaza uri gukora komishini iyo wacimyeyo bikarushaho umugabo akarushaho kuryoherwa ariko iyo tayiciye ke yaryoherwa gute se none se nda urugero rero ntago ngiye nakubwira ngo harahimiremire cyangwa hari imigufi ahubwo ikintu kiza no kuba umukobwa yarayiciye yaba migufi cyangwa miremire atambaye gusa sita rero mukaba yenda barusobanura mbere yuko dusoza aho gatoya batubwira uburyo imyeyo bayica umuntu yacibamo cyangwa se n'umunsi wayica gute ke uburyo imyeyo rero icibwamo nk'abana b'abakobwa bageze mu myaka 13 cyangwa nine twaragendaga kera tuvuye nko ku ishuri tugaca nk'ahantu mu gashyamba hanyuma uburyo bayicamo ukamura abakobwa nka babiri cyangwa se bane niyo mwari kuba muri batanu muri igiharwe mwarabikoraga bigakunda umukobwa umwe wenda akaba yaza akicara ha akakureba n'undi akicara hano mukarebana mwarangiza buri wese uburyo twayicagamo buri wese yafataga imishino y'undi akagenda akurura gake gake kugera ubwo ubwa mbere urababara ariko ugenda ubimenyera akagenda akurura gake gake ya nejo mukongera paka imyeyo urugero wumva ushaka cyangwa se ruzashimisha umugabo urugezeho ubwo buryo twayicagamo dusoza rero ngira ngo umuntu arukuke wese kandi isuku ibintu bikorwa yaba umukobwa yaba umudamu utaracye buriya hari umudamu ashobora kwayica bigakunda akuze muri iki gihe hasigaye haraje ikoranabuhanga hari imiti basigaye bagurisha bakaba bayibaha wenda ikagenda ikura ariko ubundi amahirwe uyafatirana ukiri mu butoya hari bagira ngo baca imyeyo kugira ngo batambare ubusa abantu ba kera rero uburyo bacagamo imyeyo natwe nibwo buryo twakuze tubisanga ariko cyane ko umukobwa washyingirwaga akagenda umugabo agasanga ataraciye imyeyo yaramubengaga hagataho rero uburyo bacamo imyeyo uragenda uri kumwe n'umukobwa wawe mu rungano rwawe yego ese umugabo yamubengaga kuko ataciye imyeyo kuko atabaga yambaye nk'uko wahuze utubwira ngo ni mu gihe kimwe n'indi kintu kibaza kuyisobanura yenda turaza kukimenya cyo uburyo bayicamo si byo ariko gusobanura impamvu yamubengaga niyo impamvu yatumaga imubenga kandi nawe yari yagiye kumushaka mukunze impamvu yamubengaga guca imyeyo byari umuco umuco ukaba umaze iki nyine bimaze iki yenda icyo gihe byacyo gihe nk'ubu twambara icyo gihe ntabwo bambaraga ariko ubu ngubu nyuma baje gusanga guca imyeyo bishimisha umugabo mu buriri nuko byabaga bimeze bishimisha umugabo mu buriri none kikaba icyo kintu nose umuntu byabaga bivuga yuko umuntu utaciye imyeyo adashobora gushimisha umugabo cyangwa se n'uyu munsi niko bimeze gushaka utarigeze uca imyeyo umugabo ntabwo yishima ni nayo mpamvu babaca inyuma kenshi nose ntabwo umugabo ashobora guca inyuma kandi utaramwe iyo yaba ari ingeso yaba ari ingeso kuko umugore ufite wacimyeyo cyangwa se umukobwa wacimyeyo iyo ageze mu rugo n'umuhungu w'iki gihe cyangwa se umusore w'iki gihe akura abizi neza ko avuga ati umukobwa ngiye gushaka ninsanga ataracimyeyo nzamwirukana gusa wenda usibye ko bamaze kubica muri iki gihe usanga wenda abakobwa batakibyitabira ariko guca umunyeyo ni umuco ndetse cyane ko byanasakuzaga iyo umukobwa yashakaga agasanga nta myeyo yaciye aka kanya rero bisa nk'aho ari ugushimisha umugabo ni buryo buryo tubibaramo ntabwo uburyoshye rwose
niyo waba ubishye ariko waraciye yo hari ukuntu umugabo yumva makaryohe buke umuntu arabiha yamaye inka we ubundi rero umuntu naga abantu bose babiha kimwe na nubwo abantu bose baryoha kimwe umugore utaraciye imyeyo iyo murongoye uburaho ufata ngo ugire santimo uzitubwira nyine ko iyo aho ngaho warugereje ukomereza aho ngaho nyine byo kumva natangiye nani gukora umugabo haryaza akaza agasanga uri mu rugo tu uri mu buriri akaza akakwegera akagutegura neza akaryama ni ibisanzwe akakujya hejuru karongora mu buryo busanzwemo ubwo buryo busanzwemo rero mugabo araza akakujya hejuru akakurongora mu buryo bwa kera akuri hejuru ndi buryo butandukanye ndetse na kera abasaza bubu ngubu cyangwa se abantu bubu bakuze babona uburyo abantu baryamanamo hari gihe iyo mutaryamye abantu ba kera bakubo bakunda no kwicaza cyane aba yagufata akakwicaza akaguturuka imbere yarangiza akakurongora tewe n'uburyo ariyo systeme babaga bafitemo cyane aka kanya rero hari ubundi buryo umuntu ashobora kuba yakoresha kamahanga ariko bwageze no mu Rwanda abanyarwanda akazi bakunda umuntu akaba yaza akagutegura kubwira ati sheri nshaka kumpaka inyuma ukaba wenda wakunama akaguturuka inyuma akaba yakunyaza guturutse inyuma cyangwa se agacumita aturutse inyuma bitewe n'uburyo mwishimyemo yaba ari umugabo akishima cyangwa se n'umugore akishima izo pozisiyo rero ngewe nziye uko ari eshatu ziryoha mu buryo busa hari ukuba yaje akaba yakurongora muryamye ukishima hari ukuba yakwicaza agakora nkawe mu buryo bwa kera nabwo ukishima hari uburyo yabikoramo mu buryo bwa kizungu ariko no mu Rwanda byatugezeho n'iterambere hose nabwo akaba yarongora aturutse inyuma ukaryoherwa bitewe n'uwo muri kumwe ari nayo mpamvu ituma njyewe mu buryo butatu n'abanzi aribwo umuntu yakurongora mukishima ariko ntirengagije ko hari n'ubundi buryo wakoresha nge ntazi akaba waryamira urubavu mugabo akaguturuka inyuma cyangwa se akaguturuka imbere bitewe n'uburyo musanzwe mubikoramo njyewe ubwo mbashije kuba nabanzi bundyohera ubwo buryo butatu tutirengagije yuko n'ubwo buryo bundi nari mbabwiyemo nabwo harimo ababukoresha bakaryoherwa bitewe n'uburyo bakoramo imibonano yabo hari n'ukundi kuntu umugabo ashaka kuryama ukaba mujya hejuru tu mukaryamana muri aka kanya rero akaba ariyo mpamvu ubwo buryo butatu ari bwo nzi kandi njyewe bunshimisha uburyo wateguramo umugore wawe ke ushobora kubuza mu rugo tu umugore aryamye ukamwegera ukamukorakoraho ukamusoma akaresa amabere umubiri wose ukamutegura ku buryo mujya kuryamana wumva nta kibazo nawe nta kibazo yirekuye ibyo rero iyo ubikoze bituma yishima nawe ukishima ku buryo mwarangiriza rimwe kuko iyo ugiye ukaza ugasanga umugore aryamye ugahita upanda nk'ihene cyangwa nk'inka ntabwo umugore yishima ariko iyo umukozeho ukamutegura ukamukarisa aroroha bigatuma yirekura neza akaba yaryoherwa akarangiza nawe ukarangiza mukarangiriza rimwe
hatabayemo kuruhanya mujye mwiga rero bagabo gutegura abagore banyu tu. Okay, reka mfuta kanya mbashimire kubwo gukurikirana kino kiganiro. Hanyuma ababyeyi bakaba bakomeza umuco twasanze bagatoza abana babo uburyo bacamo imyeyo. Nabashimiraga cyane, tuzasubira ubutaha.